mazu arafatanye umuturanyi yo yajyaga kumanika marido iwawe mu nzu wumvaga ibintu bihanuka. Uyu ni umwe mu baturage batuye mu mudugudu w'Urukumbuzi asobanura uko inzu bari batuyemo zari zubatswe mu buryo budakurikije ibipimo by'imyubakire. Ibintu byatumye zirindwi muri zo abazituye basabwa kwimuka kuko byashoboraga gushyira ubuzima bwabo mu kaga. Ubwo hasozwaga itorero ry'abanyamabanga nshingwabikorwa b'utugari ryiswe Rushingwangerero, Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagarutse kuri iki kibazo abaza abayobozi babishinzwe impamvu kitakurikiranwe kare ndetse n'impamvu bakigizemo uruhare batabiryojwe aho kimariye kumenyekana. Byarabaye muzi n'icyabiteye, muzi n'uwabiteye, ariko nta n'utinye ko kuba yamuvuga ngo mubwire ati wowe rega ufite icyaha hano ashwe. Ubwo na minisitiri ubwo urahoza ntabwo uzavuga kuri Dubai kandi ni wowe uyitubwiye. Ibyo ni wowe ubizi, ni wowe ubitubwiye, ariko nawe kugira ngo uzavuge uti umuntu witwa Dubai yakoze iki ngo anakurikiranwe babimubaze. Minisitiri w'ibikorwa remezo Dr. Ernest Nsabimana yavuze ko igenzura ryagaragaje ko izi nzu zubatswe hadakurikijwe ibipimo fatizo by'imyubakire kandi ko habayeho uburangare mu gutanga ibyangombwa byo kubaka. Hari imvura yaguye musenya annexes cyangwa amazu yarafatanye n'andi, ariko investigation ziri gukorwa zagaragaje yuko amazu yubatswe yarakoreshejwe nta standard zari zubahirijwe cyangwa se building code enforcement. Ikindi cyari kimaze kugaragara cyo nuko bakoresheje poor materials. Kuri ubu urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwataye muri yombi batanu barimo Rwiyemezamirimo Nsabimana Jean ndetse na Rwamurangwa Stephen wari meya w'akarere ka Gasabo bakurikiranyweho gukoresha ububasha bahawe n'itegeko ku nyungu zabo bwite. Bimaze gufunga abantu batanu bishingiye ku iperereza riri gukorwa ku nzu zitujuje ubuziranenge zubatswe mu mudugudu hazwi nko Urukumbuzi Estate, hazwi nko kwa Dubai, mu karere ka Gasabo, umurenge wa Kinyinya, akagari ka Muhima. Iperereza rero ry'ibanze ryagaragaje abantu batanu bafite aho bahuriye n'ibyo bikorwa, akaba aribo bari gukorwaho iperereza. Akaba ari Rwamurangwa Stephen wahoze ari meya w'akarere ka Gasabo, Mberabahizi Raymond Chrétien nawe wahoze ari meya wungirije w'akarere ka Gasabo, Nyirabihogo Jean d'Arc wahoze ari director wa One Stop Center, Bizimana Jean Baptiste engineer w'akarere ka Gasabo, Nsabimana Jean ariwe uzwi nka Dubai akari wubatse inzu. Bose bakaba bari gukorwaho iperereza ku byaha bifitanye isano no gukoresha ububasha ahabwa n'itegeko ku nyungu ze bwite. Mu mwaka wa 2015 nibwo uyu mushinga wari watangijwe n'uwari Minisitiri w'ibikorwa remezo James Musson mu rwego rwo kubaka inzu ziciriritse zigenewe abakozi, aho bagombaga kuzishyura mu gihe kirekire Leta ikabishyurira angana na 30% by'igiciro cya buri nzu cyagombaga kuba kiri hagati ya miliyoni 20 na miliyoni 30.